Kristo Yesu akuzwe. Nitwa Theophile Nsengiyumva, nkaba mu butumwa busanzwe ndi umuyobozi wa Santarali ya Ndera, ariko nkaba n'umukunzi wa Radio Maria Rwanda, nkaba mba no mu itsinda rikurikirana ibikorwa byayo umunsi ku munsi. I would like first to take this opportunity to welcome our guests from our friend countries for choosing our parish and coming here to celebrate with us this Mass. Thank you very much and welcome. Reka ngaruke kuri gakondo. Turashimira Radio Maria Rwanda yahisemo paruwasi yacu kugira ngo badusangize ibi byiza. Nkuko rero mubibona, iyi paruwasi yacu mu by'ukuri irimo abakirisitu bishimira cyane umubyeyi Bikira Mariya. Tukaba rero natwe tunejejwe n'ibyiza tubona dusangira tugezwaho na Radio Maria Rwanda. Radio Maria Rwanda tuyifiteho ubuhamya bwinshi, ntabwo wenda waba umwanya wo kuburondora bwose, ariko dufite itsinda ry'abanyantege nke batashobora kugera mu misa ku gihe icyo ari cyo cyose, bayikurikira kandi mu by'ukuri bakanayitera inkunga, ndetse ugasanga bakurikira ibikorwa byose biba haba muri kiliziya, haba muri arikidiyoseze, haba no muri paruwasi. Ugasanga rwose bafite amakuru yose kubera ko bashoboye kuyakurikira kuri Radio Maria Rwanda. Akaba ataje mu misa, ariko ibintu byose twavuze n'ubutumwa bwose twifuza gutanga, uwo mukecuru ugasanga arabufite kubera ko yashoboye kugerwaho n'ijwi ryiza rya Radio Maria Rwanda. Ubwo wenda niba umwe natanga, ariko ari n'ibindi byinshi mu by'ukuri. Radio y'umubyeyi yaje ikenewe kandi iradufasha mu buryo butandukanye. Natwe rero tukaba rwose tutazatezuka gukomeza kuyishyigikira kugira ngo iryo jwi ry'umubyeyi, ijwi rya Nyagasani, rikomeze rigere kuri bose, cyane cyane abari kure n'abafite imbaraga. Hari umuntu uba wenda yagoswe n'imirimo, hari abakora ubuvuzi n'ibindi bituma bakora no ku cyumweru, ariko yateze amatwi ashobora gukurikira rwose amasomo yose n'inyigisho, bikamufasha nawe akaba mu murongo mwiza kiziza icyumweru bitewe n'uko yashoboye gukurikira Radio Maria Rwanda. Ubwo rero nasoza nkomeza gushimira ubuyobozi bwa Radio Maria Rwanda uko mu by'ukuri bajya badusura muri paruwasi yacu. Tugira amahirwe rwose mu by'ukuri, baza kenshi, ariko noneho ngasaba abakirisitu ko twakomeza gushyiramo imbaraga mu kuyitera inkunga. Aha nagira ngo ngaruke ku itsinda ry'abajya bayitera inkunga, ndavuga ku buryo buhoraho. Muzi ko hari uburyo bwinshi bwo gutera inkunga Radio Maria Rwanda, ariko by'umwihariko nagira ngo mbashishikaze nibura abantu bose twatambagiranye ituro n'abambaye amafurari, mujye muza twifatanye. Dufite agaseke duteranya buri kwezi tukagashyikiriza Radio Maria Rwanda. Ubwo rero turasaba ko rwose abantu bashyira muri ako gaseke twaba benshi, kubera ko mu by'ukuri burya igikorwa iyo gusa wumvishe ko kikureba, icyo washyiraho cyose kubera ko turi benshi rwose kigira umusaruro. Ndabasaba rero ko rwose ako gaseke tujya duteranya buri kwezi kakwiyongera, kugira ngo radio yacu ikomeze itugezeho ibyiza byose. Murakoze cyane.